Alhamdulillahi Rabbina Alamin. Garutse nshimi imana kandi nyisingiza nsabira intumwa imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dukomeje igitabo cyacu, igitabo cya Imam Diyauddin al-Maqdisi aricyo cyitiriwe Tibbi Nabawi, ubuvuzi bw'intumwa imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nkuko tugeze ku isomo rya Ruqya, isomo riza risoza iki gitabo. Iri somo nk'uko mwabyumvise mu iriburiro cyangwa se mu ntangiriro, twagerageje kubegereza ibisobanuro iyo havuzwe Ruqya icyo twumva n'ibikenerwa kugira ngo umuntu abashe gukora aka kazi ka Ruqya. Wagakora ukikorera cyangwa se ugakorera bagenzi bawe. Ruqya bagaragu biteka Allah subhanahu wa ta'ala, nkuko twabivuze tugenekereza mu Kinyarwanda, n'umutongero. Uyu mutongero dutongera abantu dukoresheje aya na hadithi z'umwe imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zigizwe na zimwe muri tasbihi n'amaduwa agiye atandukanye. Turahera kuri hadithi y'ijana na 142 muri iki gitabo cya Imam Diyauddin. Hadithi twasomye, hadithi twabasobanuriye aho twari muri muqaddima, tubereka kubigendanye n'iri somo. Ntabwo byatubuza kurisubiramo. Musta'ina billah ni hadithi ya Jabir bin Abdullah, atubwira ko yari afite nyirarume wajya gukora Ruqya. Nuko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam aza kuziriza Ruqya. Aziriza Ruqya yose muri rusange. Nuko uyu mugabo nyirarume wa Jabir bin Abdullah azira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amubwira ati: ya Rasulullah, ewe intumwa y'Imana, innaka nahayita ani ruqya, mukuri wabujije Ruqya. Wa inni arqi min al-aqrab, kandi njye nsanzwe nkora Ruqya cyangwa se njye nkora Ruqya ku muntu warumwe n'inzoka. Rasul sallallahu alayhi wa sallam anumbwira ati: a'ariduha alayya, nyere kuko bigenza. Amwira kuko abigenza n'umwe imana sallallahu alayhi wa sallam. Ahangana n'indi riwaya twifashishije, arumbwira ati: la ba'sa bihadhihi, hadhihi min alwatha min almawathiq, mukuri iyo Ruqya ntakitwaye, iyi nimwe muri Ruqya zizewe. Iyi hadithi rero ifite inyungu nyinshi zigiye zitandukanye. Icya mbere, nkuko twabivuze, Ruqya ntikorwa ku majini cyangwa se ku muntu warozwe gusa, ntikorwa ku ndwara zitagaragara, ishobora no gukorwa ku ndwara zigaragara. Nkuko twabivuze, umuntu ashobora kurwara igisebe akikora Ruqya. Nkuko tuzabirebera hamwe, umuntu ashobora kuba afite umuriro mwinshi agakorerwa Ruqya. Kandi nkuko mwabyumvise ko iyo umuntu yarumwe n'inzoka nabwo akorerwa Ruqya. Ruqya rero, cyane ko ari ubusabe, twayita nka dua, no gusaba Imana. Uburyo abantu tujya gushakisha abaganga, tujya gushaka imiti, tujya gushaka umuravumba, tujya gushaka kinini muri farumasi, ni nako umuntu ashobora gushyiraho idua akajya gushaka n'iyo kinini Allah subhanahu wa ta'ala, byose akabishyira mu mpamvu yakoze zimufasha kugira ngo abashe gukira akamukiza. Hari aho biba ngombwa, nk'uko tubikesha Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi mu gitabo cye cya Da'u wa Dawa, indwara na buri muti, aho yatugaragaje ko yigeze gutura i Maka, mu mujyi wa Maka, amaramo igihe kirekire nta muganga, nta buvuzi, yivuza akoresheje surat al-Fatiha, surat al-Hamdu. N'umubajije umuti warwaye wese mu bo bari kumwe ku rugendo cyangwa se
wabazaga gusura inzu y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, yamurangiraga uwo muti agakira mu buryo bwihuse. Bisilamu, iyi miti ishingiye mu gutakambira Imana no gusaba Imana. Mukuri ikibazo twahuye nacyo nuko twatakaje icyizere tugata ukwiringira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, naho ubundi niyo imiti ihambaye kurusha imiti yose. Ariko turi hehe? Turi hehe n'izi mvugo z'umwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama zivugwa ku byerekeye no gukoresha iyi miti? Nkuko twabivuzeho gato, Surat al-Fatiha ivuye umuntu warumwe n'inzoka, bayisomye inshuro zirindwi nk'abasahaba bari ku rugendo, uwo muntu arakize nk'ahatigeze arwara. Iyo Surat al-Fatiha turayisoma, ese mujya mwibuka ibisobanuro byayo? Wakwicaye ukaryoherwa nayo ko yajya igufasha ibibazo byinshi. Wibaze guhagarara imbere y'Imana ku kibazo icyo ari cyo cyose ufite, ugira uti alhamdulillahi rabbil alamin, ibisingizo byose, ugushimwa kose nuko Imana umurezi ubiriho byose, nuko Imana umugenza ubiriho byose. Niba uri buze kugenga uburwayi bwawe, uramushimiye, umuhariye ibisingizo kubera ko ari we ufite ibiriho byose mu kaboko ke. Urangije uragarutse ugira uti Ar-Rahmanur Rahim, nyirimpuhwe, nyirimbabazi, nyirimpuhwe zigera kuri babandi bamutuka, nyirimpuhwe zigera kuri babandi birirwa bavuga Yesu mu cyimbo cyo kuvuga Imana, nyirimpuhwe zigera kuri babandi basenga amasanamu. Nibimo izo muhwe zibageraho, wowe noneho umusenga ukamwegura umutima, wowe biti Ar-Rahim, nyirimpuhwe zizaba ari umwihariko kuri abo bemera Imana noneho bamugandukiye, cyangwa se bafashe amasengesho yabo yose bayaharira Imana, izo muhwe bakazibona ku munsi w'imperuka. Iyo uvuze uti Ar-Rahman Ar-Rahim, nyirimpuhwe nyirimbabazi, ukibuka ko hari igihe wigeze kugirirwa impuhwe nta wundi wari ufite kugirira impuhwe, ukibuka ko hari ibibazo byagiye bitambuka biremeye kurusha ubwo burwayi ufite, ukibuka ko umaze imyaka 25 ugirirwa impuhwe utararwara, iyo nshuro akaba ari irwaye, noneho ibyo byose bikagutera gusubiramo iri jambo ugira uti Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, umwami wo ku munsi w'imperuka. Ukamwereka ko ubwo burwayi ushobora kukubera ikigeragezo bukagutandukanya nayo ku munsi w'imperuka, bukagutandukanya no kwishimirwa nayo ku munsi w'imperuka. Ukamwereka ko ari umunsi uzaba uremeye, ari umunsi mukuri ufite isoni zo kuzahagara imbere ye, ufite bimwe mu byaha cyangwa se warigeze kuba wamubangikanya, ugasubiramo ugira uti Maliki Yawmiddin, umwami wo ku munsi w'imperuka. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, umaze kumusingiza wahere kuri alhamdu, ufasha Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, byose ni ibigwi n'ibisingizo arimo umusingiza. Noneho uhise ukora nka break cyangwa se uraruhutse ugira uti nta wundi nasenga, nta wundi nasingiza, nta wundi nagandukira, nta wundi nakunda, iyaka na'budu, mukuri ni wowe ukwiye gusengwa, wa iyaka nasta'in, kandi ni wowe ukwiye kwifashishwa, ni wowe nakwifashisha, nta kindi nakwifashisha. Aho wambujije kujya sinahajya, kandi aho wanegetse kujya niho nzajya. Sinza kumupfumu kubera ko wambujije, wa iyaka nasta'in, ni wowe ntezeho ubufasha, nuhenezeho imfashanyo, wa iyaka nasta'in, nuhenezeho imfashanyo. Kuri iyo mpamvu Mana, mfite ubwoba nshobora kuyoba bitewe n'ubushomeri maze igihe, nshobora kuyoba bitewe n'uburwayi maranye igihe, nshobora kuyoba bitewe n'uko ndi imfubyi, bitewe n'uko umugabo wanjye yantaye. Ihdina siratal mustaqim, nyobora inzira yawe igororotse.
magushikama ku nzira yawe igororotse, magushikama ku nzira yawe y'ukuri, sinzateshuka mve ku nzira yawe. Sirata alladhina an'amta alayhim, inzira yabo wahaye inema zo kuyoboka. Umeho kuba nk'intumwa z'Imana nk'abahanuzi, umeho kubaho nk'abagaragu beza bakugandukira. Cyane ko nzi neza ko hari abahuye n'ibigeragezo by'uburwayi barihangana bapfa ubishimiye. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, mana uramenye mana ufashe, sinzisange muri babandi warakariye nk'abayahudi, cyangwa se nisange muri babandi bayobye nk'abakristo. Mana mukuri ndabizi ko ubukristo atari idini ikwiye, mana undinde kuba mu bakristo. Ndabizi ubuyahudi ko ari idini idakwiye, undinde kuba mu idini ry'abayahudi. Yani ubanje kuvuga ko mana ndinda idini y'abakristo kubera ko ni idini idakwiye. Wereke Imana ko ukikijwe n'abakristo iburyo n'ibumoso, ariko ukeneye kuzapfa uri umuyisilamu. Aya magambo bagaragu iteka Allah subhanahu wa ta'ala ni amagambo aremeye kuri wa wundi urwaye. Niyo mpamvu abantu bakagombye kumenya ni gute bagomba gukora iyi ruqya. Surat al-Fatiha ukayisoma mutyo ufite ibyiyumviro muri wowe ikakubera umuti. Iyi hadithi rero ya Jabir ibn Abdullah si byo gusa twungukamo nta ruqya gusa, ahubwo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atubwira ati man istata'a an yanfa akhahu falyaf'al, wa wundi uzaba afite icyo afasha mugenzi we azamufashe. Niba hari icyo ufite mu bumenyi wafasha mugenzi wawe ushobora kumufasha. Nam umuntu ashobora kurwara akarogwa, cyangwa se mu kimwe akarwara majini akaba adashoboye kuba yakwikontrola, ahangaha niba ufite ubumenyi uzamufasha. Biba byiza wowe nyiri gusaba ubuvuzi ubusaba umuntu wawe wa hafi, mama wawe, papa wawe, agusomere surat al-Fatiha, cyangwa se agusomeye ayatul kursi, agusomere qul huwallahu qul adabin nas, biremewe ko ashobora kuba yagufasha. Gufasha gusaba ubufasha ufasha umuntu muzima biremewe. Mereza icyo gikombe, somera idua, fasha kubaka inzu, ese wama amafaranga igihumbi, biremewe igihe wizeye yuko uwo nguwo usaba utamugoye, biremewe kuba wamusaba. Icyo twabujijwe ni ugusaba abapfuye, kuba idua zawe hagati yawe n'Imana washyiramo umuntu ngo nuko ari intungane akaba ari we uvuga cyane kugira ngo Imana ikwakire ubusabe. Uzanarebe amajini cyangwa se ayo madayimoni niyo ntego yayo, akuteza uburwayi akakwibutsa ko cyangwa se akakubwira ko ari basogokuru basekuru n'abandi bose bagiye batandukanye, akakwibutsa ko abo basogokuru nibo bagenda bagaruka. Noneho aho wicaye hose ugahora utinya sogokuru, ugahora utinya abasaza, uvuga uti araje, buri kanya umuvuga mu byubahiro, arashaka ko icyubahiro wahaga Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ukimuha. Waba utavuze izina rye nka sogokuru akagutesa, ibyo rero nta bindi, uwo ni Satani. Uwo ni Satani, urasabwa kumuhasha ukoresheje a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu altajib, ni negamiye, nishingikirije, nerekeje ibyiringiro byanjye ku Mana, minash shaitani rajim, kugira ngo indinde Satani wavumwe. Aho ngaho ukamuvuma ukoresheje iryo jambo, yagaruka ugasari amara kabiri, gutyo ugeraho akakurekura. Iyo udashoboye kubikora rero urabikorerwa. Niyo mpamvu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatubwiye ati man istata an yanfa akhahu falyaf'al,
nam kuva ku gihe cy'umwimana Muhammad sallallahu alayhi wasallam abasaba basabaga umwimana ko yabafasha kubasabira kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiri muzima. Ariko ubu ngubu ntabwo bikwiye ko twahamagara tugira tuti ya rasulallah ewe numwa y'imana aghithni ntabara, la ntabwo bikwiye, ahubwo tubwira ya Allah aghithni mana nabara. Kubera iki? Wa idha sa'alaka ibadi anni, abagaragu banjye ni bakubaza ngo ndihe, abagaragu banjye ni bakubaza igihe bafite ibibazo, igihe barwaye babigenze bate, ujye ubabwira uti fa inni qarib, ndi hafi yabo, ujibu da'wata da'i idha da'ani, basubiza ubusabe bwabo igihe bansabye, basubiza ubusabe bwabo igihe bansabye. Nawe rero mugaragu Allah subhanahu wa ta'ala, icyo ugomba kumenya nuko Allah ari hafi yawe. Mu bantu rero bashobora kudufasha kugira ngo ubusabe bwacu bwakirwe, icya mbere ni babandi bumvira ababyeyi babo. Hari ababyeyi bacu, hari n'ababandi bakora ibikorwa byiza. Mu gukora ibikorwa byiza hari nko kuba umuntu abanira neza umubyeyi we, yubaha umubyeyi we cyane, uwo muntu ubusabe bwe burakirwa. Nk'uko tubisanga muri hadithi ya Uwais al-Qarni, aho Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam avuze ati hari umugabo nimumwumva muzamusabe abasabire ku Mana umusabe bwe buzakirwa. Uwais al-Qarni yari umugabo uturuka muri Yemen. Ahageze abasaba bose barimo bamushakisha kugira ngo abasabire, kubera ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amaze kumuhanura bitewe n'igikorwa yari afite cyo kubaha no kugira neza ababyeyi be. Bayisilamu, turashaka umugisha tutabanira neza ababyeyi bacu, ubusa ubusabe bwacu bwakwakirwa bute n'ibindi byose. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yabishimira, nanjye akanyishimira.